nyakasa, ni nyakasa. Uruwe rusumba byos, ruhindu kibihe byos. Izina ryawe ryubawe, nyakasa, ni nyakasa. Wakozi bikomeye, tubibonye turizera. Banyeshuri beza cyane nongeye kandi kubasuhuza mbifuriza imigisha ituruka ku Uwiteka. Uwiteka bagire neza cyane. Nongeye gushimira umuremyi wacu ukuntu yongeye kandi kudutiza ubuzima kugira ngo twongere muri aka kanya keza guhura tuganira ku bushake bwe, ku byifuzo bye, ku by'inzira itwerekeza isiyone. Uwiteka abagire neza kandi ahabwe icyubahiro misi yose. Mbere yuko dutangira kwinjira mu kigisho cyacu cy'umunsi wa none, nk'uko nabibabwiye ubushize, ubu turi mu gihe cy'amasengesho. Amasengesho kandi akomeye cyane, amasengesho buri munyarwanda wese wayitabiriye agomba kuyaha uburemere kandi akumva ko Uwiteka ari kumwe natwe. Turi mu bihe by'iminsi 21, ibihe by'amasengesho yo gusenga twiyiriza ubusa, tukambara ibigunira, tukegera Uwiteka, tukamutakambira. Kuko amasengesho ni intwaro idahusha. Iyo twinjiye mu mateka y'isi, mu mateka y'abakurambere bacu, tukareba ukuntu barwanishije intwaro y'amasengesho, ntago bigeze. Ntawigeze urwanisha intwaro y'amasengesho ngo atsindwe, ntawe. Muzarebe Yozefu. Bakuru be baramufasha mujugunya mu rwobo ngo baburize n'imigambi y'Uwiteka, ariko ntago byakunze. Muzare w'umugore wa Potifaro, ukuntu yamugambaniye ngo bamwice, ariko ntago byakunze. Amateka ni menshi, ni menshi. Amasengesho ni intwaro idahusha. Hari abanyarwanda benshi bihebye, bakutse umutima, bati bariya abantu ntitwabashobora, byararangiye barafashe. Niyo mpamvu ibihe turimo bigiye kwereka abameze gutyo ko ibintu byose birashoboka imbere y'Uwiteka. Yesu yaravuze ngo nta kidashobokera iki Uwiteka, nta kintu kinanira abizeye, birashoboka. Niyo mpamvu rero mukuri ku bantu bakurikirana ibibera mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, ku bantu batari injiji, ku bantu batari impumyi, igihugu cy'u Rwanda ni igihugu cyaguye mu mwobo, kirimo umworera. Ni igihugu abadayimoni b'isi yose babonyemo icyicaro cyabo. Rya jambo rya kera ryavugaga ngo Imana yirigwa ahandi gatahi Rwanda, ntabwo ari kiba mu gihugu cyacu. Ahubwo abadayimoni birigwa bazerera isi yose bagataha mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Imirimo igikorerwamo irabigaragaza. Mu minsi ishize naberetse video, ntabwo umunsi urongera kuyibereka. Ahuriya mukozi wa ubutegetsi bw'i Kigali Police Deni yise abene igihugu ngo ni imbeba. Birababaje cyane. Ibi rero byose ni ibikorwa bigomba gutuma tugira icyo dukora. Kandi icyo dukora nta kindi no gutakambira Uwiteka. Uwiteka yafashe gahunda irahari, ariko nawe yifuza ko tumwereka ko turi kumwe. Urumva, ni nk'umubyeyi n'umwana. Umubyeyi abona icyo abana be bari gukorerwa kibi bikamubabaza, akaba afashe gahunda yo kugira icyo akorera abana be, ariko nawe akifuza ko ba bana bahindukira bakamubwira bati data wadutabaye. Nabo abana nabo Uwiteka nawe akamenya ko umubyeyi nawe akamenya ko n'abana bifuza ubutabazi bw'umubyeyi. N'Uwiteka nawe niko bimeze.
dufite rero amasengesho akomeye cyane ndi kurarikira abanyarwanda bari mu gihugu tutitaye ku idini urimo wabo mu gatolika wabo mu islamu wabo mu ADEPR wabiki uri wese ibintu by'amadini none byatuzaniyemo ibintu bituma dutandukana n'Imana kuko iyo wanga mugenzi wawe ngo nuko ari mu gatolika ngo ntabwo nakwifatanya na mugenzi ngo nuko ari mu ADEPR ngo ayo mabloka tuzanamo nanone atwirukana bigatuma tubakure y'Uwiteka ayo mabloke rero tuyashyira hasi twebwe turebe intego yacu idini urimo byose iki gihe kimisi 21 abanyarwanda bo mu gihugu n'abanyarwanda bo hanze bumva bibareba bifuza ku Rwanda rubohoka bifuza ku Rwanda rukurwa mu maboko ya yabagizi banabe bifuza ko igihugu cy'u Rwanda kigira ubuyobozi bwiza kuko nta kinaniro witeka abo ngabo ndababwira ngo uyu munsi wa none muze twifatanye abishyize hamwe nta kibananira inyo fait la force abo ngabo mwese aho muri muze twishyira hamwe biroroshye cyane aya masengesho yo kwiyiriza ubusa dutakambira uwiteka twambara ibigunira kandi dukiranukira uwiteka tukareka ikibi kiri muri twebwe n'amasengesho tugomba gukorera iwacu mu ngo turayakorera mu ngo abasha kuyakorera mu nsengero muyakorere mu nsengero turabasha kuyakorera mu ngendo turabasha kuyakora turi mu kazi turi gukora turabasha kuyakora ahantu hose turi buri muntu wese arebwe n'iki kibazo arabasha gukorera amasengesho abwira uwiteka ati turi mu gihe bidasanzwe by'amasengesho abanyarwanda twishyize hamwe tugutakambira nange uyu munsi wa none nihuje n'abandi banyarwanda bagenzi banye ngo tukubwire ngo tabara igihugu iryo ni isengesho ryawe aho uzaba uri hose waba uri mu kazi waba uri mu rugendo nta kintu kubwira uwiteka ngo nange ndi mu bantu bishyize hamwe n'abandi banyarwanda bagenzi banye ngo tukubwire ngo tabara igihugu kuko twagushije ishyano nguko ubwo nibwo buryo tugiye guhuriza hamwe abanyarwanda bo mu gihugu singomwe ngo mutangaze ngo tugiye kwifatanya n'abari abantu kuko ibyo babakorera turabizi inkoti bari hejuru ariko icyangombwa ni umutima wanyu ubane natwe kuko tuzi ko ntago mwishimye ntago munezerwe murababaye twishyira hamwe rero buri muntu wese abanyarwanda bo mu gihugu n'hanze y'igihugu iyi minsi 21 ndabararitse ngo uterebye idini urimo uterebye icyurimo muze twishyira hamwe tubwire Uwiteka tuti twishyize hamwe twihuje n'abagenzi bacu umva gutakamba kwacu muzareba icyo Uwiteka agiye kudukorera yashizeho gahunda ariko biramubera umunezero mwinshi cyane kugira ngo nawe yihutishe isezerano dusezeraniye ikindi rero bari kurengera mu kigisho kandi ndongera kubwira abanyeshuri beza cyane nkuko nibabwiye ubushize mugiye mwinjiye mu ishuri mugiye mubuka gukora presence mwerekane ko mwageze mu ishuri mukore kuri like igihe kigisho cyaba ryohuye mukore kuri like kandi n'abandi bakore biyandikishe muri iri shuri kugira ngo umubare w'abanyeshuri ube benshi cyane kandi n'abanyeshuri beza mugerwa n'ikigisho mugende mubwire abagenzi banyu baza ari benshi kugira ngo dusangire umutsima w'ubugingo umutwe w'ikigisho cy'umunsi wa none rero kuko twatangiye amasengesho yacu itariki ya mbere twatangiye amasengesho yacu umunsi wa mbere umutwe w'ikigisho uravuga ngo amasengesho intwaro idahusha amasengesho intwaro idahusha uyu ni umutwe w'ikigisho cyacu cy'umunsi wa none nicyo tugiye kuganira hamwe umunsi wa none mbere y'uko dutangira reka twiragize Uwiteka Data mwiza mubyeyi wacu turagukunda uradukunda izina ryawe rihabwa icyubahiro tumaze kwinjira mu bihe bikomeye by'amasengesho twambaye ibigunira turi kwiyiriza ubusa turi gutakamba nk'uko abakurambere bacu batakambaga turi gukurikiza ijambo watubwiye uti muntabaze nzabatabara turi gukurikiza ijambo Yesu yavuze ati nta kindi cyakwirukana wa daimoni usibye kwiyiriza ubusa no gusenga uyu munsi wa none rero dukandagiye ikirenge mu nama waduhaye igihugu cy'u Rwanda nicyo turi gusengera kugira ngo
abadayimoni bakinjemo ubiyukanemo tuzi neza ko ntaki kunanira turi kugisengera kuko dufite ubuyobozi bubi ubuyobozi buhonyora uburenganzira bw'abaturage ubuyobozi bwite abaturage ngo ni imbeba ubuyobozi busengera amazu abaturage ubuyobozi bwica abaturage ngo ntacyo bivuze ubuyobozi bwatesheje gacikiremwa muntu ubuyobozi bwita bene igihugu ngo nabanze ibigihugu ubuyobozi bwahishije ishyanga abatura Rwanda itegereza aho banyanyagiye ku isi yose mu mashyamba ya Kongo muri Zambia muri Afrika y'Epfo muri Mozambique muri Zimbabwe muri Malawi muri Kenya mu Bugande muri Canada muri Amerika mu Buraya mu Bushinwa muri Aziya aho hose nyagasani biremwa byawe byahunze abagizi banabi ntago batekereza gusubira muri gakondo yabo ariko ijambo ryawe ritimu nabaza nzabataba uyu munsi wa none rero kafashe gahunda y'imisi 21 tugutabaza tukwegera kuko byose biragushobokera niko ijambo ryawe ribivuga utuye bugufi rero kandi utujye imbere uturema mu ikizere abacitse intege bakomeze mu izina rya Yesu Kristo amen banyarwanda banyarwanda kazi banyeshuri beza uwiteka ni mwiza cyane kandi uwiteka ariho abamushaka bose baramubona abamwegera bose baramubona muzabaze Aburahamu azakubwira ko yabonye uwiteka muzabaze Dawidi azakubwira ati naramwegereye ndamubona muzabaze Yakobo azababwira ati uwiteka naramwegereye ndamubona muzabaze Yosefu azababwira ati uwiteka naramushatse ndamubona muzabaze Isaka azababwira ati uwiteka naramushatse sinakorwa n'isoni muzabaze Sara azabibabwira muzabaze nabandi muzabaze Yakobo muzabaze Paulo mvuge se ibyo ntumwa za Yesu ntago narangiza mvuge ibya Mose ntago narangiza mvuge Dawidi ntago narangiza mvuge Gideoni ntago narangiza abashaka uwiteka bose baramubona ntabwo iyi minsi 21 tugiye kumara twigiriza ubusabe n'umunsi wa mbere dutakambira uwiteka tuti dukiriza igihugu kiyobewe n'abagizi banabi n'abicanyi n'abagome ntago uwiteka azahumiriza umuryango w'abibumbye ushobora kutadutabara ariko uwiteka azadutabara ibihugu bikomeye byo ku isi bishobora kutadutabara no kutatwumva ariko uwiteka azatwumva kandi nta kimunanira ikirere cyose kiri mu maboko y'uwiteka muze dusenge uwiteka ati nabaza nzagutabara umutwe w'ikigisho cyacu rero muri iminsi 21 yose umutwe uravuga ngo amasengesho intwaro idahusha no kuvuga ngo umutwe w'ikigisho cy'iminsi 21 yose tujye kuganirira hamwe ibyigisho bitandukanye byose bizagenda biza ikigisho cye umutwe uravuga ngo amasengesho intwaro idahusha uku n'ukuri reka twinjire mu mateka y'isi kuko abantu batigishwa n'amateka nibo bafite ikibazo gikomeye cyane ubutegetsi bwa Kigali iyo bwigishwa n'amateka u Rwanda rwarutekanye ariko nta mutekano rufite kuko abaruyoboye ntago bigishwa n'amateka nta nibyo bashaka ahubwo icyo bahisemo ni ibinyoma no guhindanya bagenzi babo kubafata uko batari nibyo isomo ry'urufunguzo rero banyeshuri beza banyarwanda banyarwanda kazi turisanga muri Yona mu gitabo cya Yona cyangwa se Yonasi igice cya gatatu hari amagambo akurikira Yona yongera gutumwa ininiwe maze ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Yona ubwa kabiri riramubwira riti haguruka ujye ininiwe wa murwa munini uburire imiburo nzakubwira nuko Yona arahaguruka ajye Niniwe nkuko Uwiteka yamutegetse kandi Niniwe wari umurwa munini cyane kuzenguruka rwari urugendo rw'iminsi itatu Yona atangira kujya mu mudugudu agenda urugendo rw'umunsi umwe ararangurura ati hasigaye iminsi 40 Niniwe ikarimbuka maze abininiwe bemera Imana murumva abanyarwanda abanyarwandakazi
abini ni wamaze kumve yo magambo ngo hasigaye iminsi 40 nini wikarimbuka banyarwanda banyarwanda kazi shyanga ryanje ngo bwanje maze bemera iki bemera imana ndifuza uyu munsi wa none ko abanyarwanda bo mu gihugu batemera imana uyu munsi muyemere abanyarwanda bari hanze y'igihugu mutemera imana uyu munsi muyemere ubundi mwirebere uko bigiye kugenda bamamaza itegeko ryo kwigiriza ubusa bose bakambara ibigunira uyu munsi wa none kubera gahinda gakomeye abanyarwanda barimo kubera ishavu n'agahinda abanyarwanda bafite kubera umunezero badafite kubera ko abanyarwanda batameze nk'abandi baturage batuye isi yose kubera ko ubuzima bw'abanyarwanda ari umwihariko ku isi yose abanyarwanda turi umwihariko ntabwo ubuzima bwacu wabugereranya n'ubw'abagande ntaho buhuriye n'ubw'aba ntaho buhuriye n'ubw'abakongomani nubwo nabo bajujubijwe n'ubutegetsi bwacu ntaho buhuriye n'ubw'abatanzania ntaho abanyarwanda bafite ubuzima bw'umwihariko kandi abatuye isi bose ntacyo bibabwiye ariko hano ijambo ry'Uwiteka riti bamamaza itegeko ryo kwigiriza ubusa bose bakambara ibigunira abanyarwanda bari mu gihugu mushavuye mwishwe n'agahinda mwibaza ngo tuzamera gute abanyarwanda bo mu mashyamba ya Kongo abari muri Zambia Afrika y'Epfo ku isi yose uyu munsi none muze natwe dukore nk'uko abaturage binini we bakoze maze natwe twigiriza ubusa nicyo turi mu uyu munsi none twambara ibigunira nibyo turi mu munsi none tutakambira Uwiteka bose bambara ibiguni uhereye ku mukuru ukageza kuworeheje hanyuma y'abandi abanyarwanda bari mu gihugu bari hanze y'igihugu utitaye icyuri cyo ngo ngende akomeye sinakwiriza sinasekada ahubwo guhera ku mukuru kugeza ko hasi muze twicishe bugufi turambarare imbere y'Uwiteka Uwiteka azadukiriza igihugu imana dusenga ntago ari imana y'abaturage binini we gusa Imana dusenga ntago ari imana yo mu gihe cya Dawidi gusa ni imana y'igihe cyose kandi ntabwo irobanura ku butoni ibyakoreye abaturage binini we natwe uyu munsi wa none irabidukorera ntago ari imana y'amateka ni imana ihoraho ni imana nzima dukomeze ijambo rigira ku mwami winini we ahaguruka ku ntebe ye y'ubwami yiyambura umwambaro we yambara ibigunira yicara mu ivu ngo kukuwiteka jana Giki cyo witeka yifuza kugira ngo adutabare. Giki witeka yifuza kugira ngo adukorere ibikomeye tutibwiraga. Umwami abyumvishe nawe yigiriza ubusa yambara ibigunira yicara mu ivu atakambira witeka. Turaza kubona umwanya ukuntu witeka birebye akishima. Nguko uko tugomba gukora. Ntago iki gihe cy'ibyumweru cy'iminsi 21 kigomba kutubera impfabusa. Nkuko imisimiro iri ya minsi abaturage binini bashizeho batakamba itabera impfabusa natwe ntago Uwiteka iyi minsi izatubera impfabusa twaba babiri twaba batatu twaba bane twaba icumi twaba makumyabiri twaba igihumbi twaba miliyoni ijana Yesu yaravuze ngo aho babiri cyangwa batatu bateraniye icyo bazasaba cyose mu izina ryanjye bazagihabwa iryo ni ihame ridakuka kandi ikintu nshaka kubabwira umuntu umwe gusa umukiranutsi umwe gusa rukumbi arabasha kuzanira igihugu cyose umunezero nkuko mu gihugu cy'u Rwanda umuntu umwe rukumbi gusa yazaniye igihugu cyose akaga kose k'abaturage barenga miliyoni 10 na zingahe umuntu umwe rukumbi gusa ni nako umuntu umwe rukumbi arabasha kuzanira igihugu ibyishimo n'umunezero nkuko Yesu Kristo umuntu umwe rukumbi nkuko Adamu umuntu umwe rukumbi yazaniye isakaga gahora biteka ryose nako Yesu Kristo umuntu umwe rukumbi yazaniye abatuye isi bose ibyingiro by'ejo hazaza dukomeze rero amateka y'inini we umwami rero yambara ibigunira yicara mu ivu ategekana itegeko n'abatware be b'intebe baryamamaza inini we bati umuntu wese ye kugira icyo asogongeraho kandi amatungo yamashyo n'imikumbi bye kurisha kandi bye kunywa amazi ahubwo abantu n'amatungo byose byambare ibigunira abantu batakambire imana bakomeje kandi bahindukire umuntu wese areke inzira ye mbi bareke n'urugomo bagira murumva no kuvuga ngo
ibanga ryo kugira ngo dutakambire uwiteka aduhe icyo dushaka gusenga tugomba gusenga kuko Imana iratumira ngo mutabaze Imana irashaka ko dukora tukagira icyo twibwira dutabaze tugomba gusenga tugomba kwambara ibigondira tugomba kwiyiriza ubusa ariko hejuru y'ibyo tugomba kureka ingeso zacu mbi dufite niko abaturage b'iniwe bakoze barasenze iyo basenga ntibareka ingeso mbi nta cyuwiteka ari kubakorera banyarwanda bo mu gihugu abari hanze y'igihugu abananiwe abarushye n'abaremerewe mwifuza ko haba impinduka ikomeye mu gihugu cy'u Rwanda hejuru yo gusenga tugomba kureka ibyaha twicariye tugomba kureka ubujura dufite tugomba kureka ubusambanye dufite tugomba kureka inzangano dufite tugomba kureka amazimwe dufite tugomba kureka ibibi byose biteraniye mu mitima yacu tugomba kubireka maze umwuka wera kirukana n'ibyo bitima bikaba nka wa mutima wa minani wavuye mu tunyamasko n'imiserebanya n'ibikeri natwe umwuka wera akaba muri twe ngirye ibanga abaturage binini we bamenye maze uwiteka bakiriza igihugu barasenze biyiriza ubusa maze bareka ingeso zabo mbi bari bafite maze barakomeza umwami ati nta ubizi aharaho Imana yahindukira ikigarura ikareka uburakari bw'inkazi yari ifite biturimbure Imana ibonye imirimo yabo uko bayihindukiye bakareka inzira yabo mbi irigarura ireka ibyago yari yabageneye ntiyabibateza Mbega amagambo meza cyane aya ni amagambo meza cyane amagambo y'ibyiringiro aya ni amagambo meza cyane amagambo atwereka neza ko natwe ibyo turimo nitugera ikirenge mu cy'abaturage binini we kuwiteka araduhindukirira akatwitegereza akatwishimira akatugirira imbabazi akaduha icyo umutima wacu ushaka Banyarwanda Banyarwandakazi muze tujye inama kandi twishyira hamwe muze dutahiriza umugozi umwe muze dukorera hamwe muze duhanga amaso uwahanze byose muze duhanga amaso uwimika akanimura muze duhanga amaso utagira ikimunanira Uwiteka tugirire neza abantu bose rero bifuza ko habaho impinduka mu Rwanda muze tugere ikirenge mu cy'abaturage binini we bakoze iki barasenze biyiriza ubusa bambara ibigunira bareka ikibi maze Uwiteka ahindura gahunda umuntu wese winjiye mu mpinduramatwara y'igihugu cy'u Rwanda umuntu wese uri guhirimbanira ngo mu Rwanda hari impinduka ariko ukaba ufite ikibi mu mutima wawe icyo kibi kizakubera intaza icyo kibi kizatuma abishyize hamwe batagera ku cyo bashaka nk'uko byagenze mu gihe cy'Abisirayeli umugabo wakoze ku byabuzanijwe bituma Abisirayeli bagira bute batsindwa abantu bose bafashe gahunda yo kutabara abanyarwanda bagenzi babo bakabakura mu bucakara turasabwa kureka ikitwa ikibi cyose wabaswe n'ubujura abureke wabaswe n'ubusambanyi abureke wabaswe no kwirirwa azererana iminwa yabo ari kusebye bagenzi we abireke wabaswe no gukora ibiziri ibyo ari byose abireke iyi niyo nzira yo kugera ku ntsinzi yacu abanyarwanda bo mu gihugu babyumve babimenye bamenye ibanga abari hanze babyumva bamenye ibanga nta yindi nzira y'intsinzi yacu ni ukwegera Uwiteka tukareka ikibi Banyarwanda Banyarwandakazi shyanga ryanjye bwoko bwanjye ndabakunda cyane ndabakunda kandi ikiguzi cyari cyo cyose Uwiteka yansaba kugira ngo abanyarwanda bagire umunezero narakimwemereye ari niyo mpamvu namwe ubwanyu mbabwira ngo tutahiriza umugozi umwe ikiguzi cyari cyo cyose Uwiteka azagusaba kugira ngo mugenzi wawe agire umunezero wemere ugitange ni gutyo tugomba kubaho abantu bashaka guhisha icyubahiro Uwiteka ni gutyo tugomba kubaho ntabwo Uwiteka akorana n'abanyabwoba ntabwo Uwiteka akorana n'abantu bikunda akorana n'abantu bakunda bagenzi babo gahunda rero y'amasengesho y'abaturage binini we yakoze ibikomeye cyane gahunda yo kureka ikibi yakoze ibikomeye cyane natwe umunsi wa none Uwiteka aradukorera ibikomeye
aya masengesho yo kwiriza ubusa turimo aya masengesho niba twajyaga gatatu tukaba turi kurya rimwe ku munsi turimo amasengesho turimo niba twanywaga amacupa 20 y'amazi ku munsi umunsi kwa turi kunywa amacupa 2 ibi by'amasengesho turimo twambaye ibigunira twicishe bugufi imbere w'Uwiteka kandi twanze ikibi mu mitima yacu aya masengesho ni meza cyane harimo umuti harimo igisubizo harimo imbaraga harimo aya masengesho ahetse ibikomeye mutazi niyo mpamvu Uwiteka avuze ngo muntabaze nzabatabara imbere k'ibikomeye mutazi muze rero nshuti zanjye mwese abarushye n'abaremerewe Yesu ati muzabona ndabaruhura n'uyu munsi wa none Yesu ari kubwira abanyarwanda bahijwe ishyanga badashobora gukandagira mu gihugu n'abanzi b'igihugu bahijwe ishyanga biswe ngo ni abajenosideri kandi atari abajenosideri abo bari mu gihugu abo bose Yesu ari kubabwira ati muzahondi mwese abarushye n'abaremerewe muzahondi ndabaruhura Yesu ariho Uwiteka ariho mubaze Dawidi arabibabwira ndetse ni umunsi wa none abakozi b'Uwiteka barabibabwira Uwiteka ariho ntago dushaka Uwiteka ari morale turimo rekada ntago turi gushakira ihumure aho ritari rekada ntago ariko bimeze Uwiteka ni muzima muze rero nshuti zanjye dukore uko abaturage binini bakoze uhoraho natwe azadukiriza igihugu cyangwa mu maboko y'abagizi ba nabi banyarwanda mu gihugu no hanze y'igihugu abarushye n'abaremere bari hirya no hino mu mashyamba ya Kongo mu bihugu bitandukanye mwibaza muti ejo bizagenda gute k'imibereho yacu iruhije abana bacu bizagenda gute muze dukore nk'uko abaturage binini bakoze uhoraho natwe azadukiza ubutegetsi bwica bene igihugu bwarangiza ngo ni imbeba zapfuye muze dukore nk'uko abaturage binini bakoze uhoraho natwe azadukiza ubutegetsi buheze ishyanga bene igihugu babwo bubita ngo n'abanzi b'igihugu iyi ni imitekerereze y'ubugoryi kuko umwene igihugu ntabwo umwanzi w'igihugu cye ahubwo uheze abagenzi be ishyanga ubu ngubu niwe mwanzi w'igihugu banyarwanda banyarwandakazi inshuti zanjye muze dukore nk'uko abaturage binini bakoze uhoraho natwe azaduha ubuyobozi bwiza buheshe icyubahiro Uwiteka n'abaturage b'igihugu Uwiteka ni muzima ntahinduka iminsi yose banyarwanda banyarwandakazi uhoraho aratubwira ati nimusi wa none uhoraho nimusi wa none yumva ari kumva gusenga kwacu kandi Uwiteka aravuga Uwiteka arasubiza uyu munsi wa none Uwiteka aratubwira ijambo ryiza rikomeye cyane muritegera amatwi munsi wa none mwebwe mwicishije bugufi imbere yanjye mushaka mu maso yanjye mutakambirira igihugu cyanyu kwizera kwanyu kurabakijije muhawe ubuyobozi bushya uhesha uhoraho icyubahiro twese tuti amen izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro Uwiteka avuga rimwe ndetse avuga kabiri ndetse avuga na gatatu yashatse avuga na kenshi cyane Uwiteka abwiye abanyarwanda ati muhawe ubuyobozi bushya dusoma amagambo ari muri Yesaya 45 amagambo ari muri Yesaya 45 umurongo wa 18 kugeza 20 kuko Uwiteka waremye ijuru ari we Mana ari we waremye isi akayibumba akayikomeza ntiyayiremye idafite ishusho ahubwo yayiremye guturwamo avuga ati ninjye Uwiteka nta wundi ubaho
sinavugiye mu rwihisho ahantu ho mu gihugu cyo mu mwijima sinabwiye urubyaro rwa Yakobo nti munshakira ubusa ngiye Uwiteka mvuga ibyo gukiranuka mbwiriza amagambo atunganye nimuterane Uwiteka aravuga tubira ati nimuterane muze munyegere munyegerere icyarimwe murumva abanyarwanda abanyarwanda kazi murumva agaciro k'ibihe by'amasengesho kugira ngo twese twegere Uwiteka Uwiteka ariko tubira ngo nimuterane maze munyegerere icyarimwe mwabarokotse bo mu mahanga mwe hano reka tuvuge tuti mwabarokotse bo mu Rwanda mwe Uwiteka aratubwiye umunsi wa none ngo nimuterane muze munyegerere icyarimwe mwabarokotse bo mu Rwanda mwe banyarwanda banyarwanda kazi mwebwe mwarokotse ubwicanyi bwa 1994 mwarokotse ubwicanyi bwose bwaheruka mu gihugu guhera muri 1990 inkotanyi zitera kugeza uyu munsi wa none kuko n'uyu munsi wa none urupfu ruracyari mu Rwanda urupfu rudasanzwe rutaba mu bindi bihugu ruracyari mu Rwanda abantu bari gupfa buri munsi ariko ijambo ry'Uwiteka ngo mwebwe mwarokotse mwebwe mwarokotse twebwe twarokotse ntago twarutse kubera ko turi beza ntago twarokotse kubera yuko dukunda Imana kurusha abapfuye ntago twarokotse kubera ko turi bitangaza kurusha abapfuye abapfuye ahubwo benshi unasanga bari bitangaza kuturusha twebwe barabakiranutse kuturusha twebwe ibi byose byabaye kuko Uwiteka yabishatse Uwiteka ari kutubwira twebwe twarokotse banyarwanda abari mu gihugu waba umututsi waba umuhutu waba umutwa wowe warokotse abari hanze y'igihugu abari mashyamba ya Kongo muri Zambia muri Mozambique n'ahandi n'ahandi muri Amerika muri Canada mu Burayi n'ahandi Uwiteka aratubwira ngo mwebwe mwarokotse twebwe twarokotse muterane muze munyegerere icyarimwe ubundi murebe icyo Uwiteka agiye gukora bimusorone rero kubwo gushyira mu ngiro ijambo ry'Uwiteka niyo mpamvu iyi gahunda y'iminsi 21 yashyizweho kugira ngo tuze twegere Uwiteka nk'uko amaze kubitubwira tumwegerere icyarimwe nk'uko Uwiteka amaze kutubwira tumwegerere icyarimwe banyarwanda bo mu gihugu abari hanze y'igihugu umunyarwanda wese uzi ko aremerewe Uwiteka ari kumwe natwe kandi ijambo rye ry'igitangaza ridu umunezero ridukomeza riti kubwo kwicisha bugufi imbere yanyu mukanshaka ku maso yanjye nanjye mbahaye ubuyobozi bushya reka nongere basubiremo ijambo ry'Uwiteka mwebwe mwicishije bugufi imbere yanyu mushaka mu maso yanjye mutakambira igihugu cyanyu kwizera kwanyu kurabakijije muhawe ubuyobozi bushya buhesha uhoraho icyubahiro iri ni isezerano ry'Uwiteka muri ibi bihe turimo Uwiteka duhaye isezerano ryiza ry'igitangaza isezerano ridukomeza isezerano risubiza intege mu bugingo bwacu isezerano ritwereka yuko tutari kuriho ubusa Uwiteka abagire neza kandi ahabwa icyubahiro ko mu masezerano ye akomeye cyane yerekana yuko atazatererana ama yerekana yuko icyo dusaba cyose twizeye ko tugihawe none Uwiteka aduhaye icyo umutima wacu ushaka igisigaye ni isaha gusa ubushake bw'Uwiteka bukubahirizwa mukomere mwihangane kandi mureke ikibi wibagare ku bujura wari manganyaga areke kuri manganya uwirigwa yesukuruka abandi areke kwesukuruka uwirigwa akora ibibi abireke kuko nta cyiza tubonera mu bibi Uwiteka tugire neza kandi twambike imbaraga imeshe ikibi none niteka ryose mu izina rya Yesu Kristo turakomeza iyi gahunda yacu ejo tuzakomeza n'ejo bundi dukomeze iyi gahunda iminsi 21 tuyirangize kadusenge turagushimye Uwiteka kuko ijambo ryawe ryiza ijambo ridukomeza uti kwizera kwanyu kurabakijije izina ryawe rihabwa icyubahiro turagushimye
kuko uduhaye ubuyobozi bushya, ubuyobozi bukuba, ubuyobozi butinya izina ryawe. Turagushimye. Turagushimye ijambo ryawe rivuze, ijambo ryawe risohotse mu kanwa kawe. Nyagasani byose uba wabirangije, dutegereje isaha gusa. Turagusabye rero ngo ukomeze utujye imbere, udukomeze nyagasani, utubere byose kandi utwambike imbaraga yo gukora ibyo ushaka. Mu izina rya Yesu Kristo, amen.